Umukozi nawe atangira kuri sebuja akamuha amazi, batangira ku bashyitsi. Sebuja uyu mbese abavugisha uracyakubita. Ubwo bwambo ari bw'umugore aguziza. Iki kigori kirakururiye, gira ngo ujye kuzana byiza akira agapanda. Ntabwo ari umuntu ibintu byose umwe ikigori cyose. Ariko avumba bibi. Twe musanze bagatenga ejo yagiye kuvumba. Umwana mubi cyane. Abantu bayicaye. Ariko igihe kirageze nzamwirukana. Kuko atangiye kwigira umugabo. Kandi ari imwe. Bazane n'agasosi ngo munyweshe. N'umufu. Ijene. Tuzi nanjye mbanze. Ese uracyabyibazaho? Uracyabyibazaho? Uramufata ejo ukongera ukamufata, umva. Reka ne kuvuga menshi, reka mbanze nkwakire. Fiye! Fiye! Mfite ingegera n'uyu mukobwa nawe kugeza anyitabe no gusubiramo gatatu. Uri he? Vayo hano. Muri frigo rimwe. Harimo fanta. Vuga vuba ariko kandi uvuge cyane. Harimo fanta, harimo na Amstel. Uranywa iki? Uranywa iki? Nagomba kukubwira ibyo uzana wibumbariza umushyitsi. Zana Amstel ebyiri kandi izindi uzimanure zive muri freezer. Sibyo? Uzane na harya unywa. Nkubwiriza ko bura boss zikari isutwa. Zikajya ajya nibiki? Ajya kuneranyaho. Ubuse subi ibyawe na boss wa ntago mbyitayeho, kandi umenye ngo nakwirukana boss tukagumana. Kandi ngiye wowe nzanira fanta ni citron, nanzanira citron na Amstel ebyiri. Ihute kandi citron idakonje boss. Mabanga yenda ibaze nk'uyu nguyu wabambwira ki kuri boss we baganira iki ku buryo yarinda aza kunywa ngo mabuja ngo boss areba ndi kumwe n'umushyitsi. Cyari. Bafishe kunyirukana. Kwirukana nyine. Turazongera kurya buto. Mwitane bane mu kigori. Oya reka dusomeze. None se zana hano ariko. Boss nakarabye intoki. Umwe gato. Natubanze bisenge. Ariko utabisenge. Oya ibi ngibi nibyo bisengerwa cyane. Ebize? Ese bijya mu nda? Reka. Nkomeze dusenge. Nkomeze dusenge. Mu nama amasengesho arangiye nasenze. Basigaye reka tubanzirize ku mushyitsi mukuru kuko urabizi. Njyewe se. Tonde. Ureke kurwanira. Ntabwo humura. Shaka. Enda nawe. Enda. Gasukusha. Pataka nangu sukunda gacha. Rustagabana kino kintu. Nende. Iyo musosi walahi. Ari inka yose. Ndakomeza ku bigori. Umushyitsi agendana impamba ye. Amaina. Oya. Urabona kugira umugore? Ya nubwo yakubita ariko akagutekera. Umva rero ngiye. Kanyo. Habe nawe we nta bibazo ufite. Ko ufite n'umugore mu rugo akagutekera. Nubwo yaguhondagura akagutekera ibintu nk'ibi. Yaba n'uwanjye yakoraga nk'ibi ngibi. Namukura wese. Ndashaka undi. Boss. Enda. Uraho bwamwishe umbe inyuma. Boss. Boss ni inyondo. Ndashira. Kandi nakana mbasubukara kana. Cyose uzabigenza. Nzabigenza nese ubwo mubwire ngo nzabigenzane. Uretse kumugira ku mavi nkasenga wenda Imana yo mu ijuru ko yazajya kubona nkabonera mu ngaruriye. Nugusenga. Uwiteza Imana mbese ngizakugarura umugabo. Nugusenga ahubwo nawe niba ufite ukuntu werekwa urumva niba ufite amavuta yo gusenga. Ako fi garuka numbaze nkubaze. Niba nakubwiye ko nshaka ibi sibyo hari ikindi ngize ngo nguzane atari ugushaka amagambo ushyira sobuja. Urumva? Rega ndakuzi. Mwihorere umwana mureke. Mureke umwana Umwana. Genda shogushira. Njye yantaye ari ukubera umukozi. Ngeza wa mubyeyi reka mfungurire. Ntabwo ubuzi nyine. Ingo ziratandukanye kandi ujye ubimenye. We, uno mwana se ko namutumye ishyushya akabanza niyikonje ntago njya nkwishyura ikonje. Ihangane nta kigutwara. Niko. Cyetse niba wamumbariza niba afite indi shyushye basi. Fi. Hari fata ishyushye irimo? Oya nayirimo. Nayirimo? Reba neza. Zana iyo yindi. Nayindi si. Yewe. Mwikaze nta fanta ishyushye irimo. Ihangane rero. Niko. Nta kundi nurwara tuzakurwaza. Ntago nayinywa ntago njya mu bintu bikonje. Umva nkubwire rero, bamanze numve naka niba kameze neza arabwira. Nyir'urugo niwe ubanza kumva isuku. Ingofero ya boss yaramufasha. Oya. Ariko ibintu mupanga byose. Kanyo ibintu mupanga. Akagoroba k'abapapa kajye gahoraho. Uyu mugoroba papa ngenda wishyigikiye. Buri uyu munsi tujye duhura ku mugoroba. Mwereke nguhe ndabona warurumbye cyane. Hama gasaza mbona yaragiye sha. Afashe. Namuhaye neza. Bose bavunire. Mwana amenyo biranga birarya nabyo. Abana atari kwishikura atataye magaho. Bavati. Nyabatenguye umuntu ari kurya. Batagukesha. Abazanye nabashaka kuvumba. Nashaka kuvumba kanywereke. Abo ni bene Nyundo. Bene Nyundo nka bene nka bariya ni. Bene Nyundo. Bene Nyundo. Bose Nyundo. Si ni inkoko bayita ngo ikingi. Ingi. Ni kibondi niki? Bamwe kaya. Wowe nta nibazo ufite umugore. Ni inkoko y'ishyamba sha. Umugani baguteka ibintu nk'ibi. Nyundo. Njye ryemera ko kubita ariko gume mu rugo. Sibyo? Habe narakudihakana gutekera. Njye kukubita ariko gume mu rugo. Afite uburoho. Umeze nk'umunyenza ati. Bose urakoze. Skove. Yewe, reka wa mukobwa wanjye yaguhindurize. Ntabwo namenye yuko disi ese mbere ko wanywaga ibikonje byaje kugenda. Oya ntabwo byabaga bikonje, ahubwo ngira ngo nuko wahinduye abakozi ahari. Ko n'igihe nigeze kugusura wa muhungu wawe niwe wari umaze kumenyera burya ibyo natumaga. Uriya ni mushyashya rero nanjye nibwo bwa mbere nari mubonye ahubwo ubwo ngubwo nari nzi yuko mufite fanta nyinshi ari bugira cyakaza nishyura. Rero ngewe ninywera ibikonje. Mu ibikonje bamenyeye ko ibintu byose bagomba kubishyira muri frigo, keretse icyakora da hari ikaziye bagashyiramo utuntu. None se kuvuga ko ari ugutaruka umugabo yaragiye pe n'ubu nawe uri nkanjye. Uriya mugabo wanjye agenda ajya hariko yaranane ntabwo navuze ko yagiye. Urumva yananira ajya niko reka mbaze nkubaze. Ndabizi ko pe ni umuntu ukundira abagore, igitsina gore aragikunda. Ariko se yabasanga ngiye akazansanga. Rero reka nitabe uno muntu ariko ntabwo nayibasigira nabonye aba bagabo batoroshye. Buri kagoroba k'abapapa duhora tujya bino bigora. Iyi muroko imeze nka shikerete. Bitwa murokonyo. Ibi ni hatari kabisa. Simbira mwana ndaje nyatake. Ushaka ibintu uri gukora bibi. Ngiye kwita abantu barogoye ariko nashobora kubizera. Mutize hose? Buretse. Oya shuna mugabane muri cyo kurwanira mu biryo nazanyisha. Mwongere. Ngira ngo ni yundi. Inzara dufite. Inzara. Ingaruka yo kutagira abagore. Byose sinabibona. Ngo naba mfite umugore nkajya kurwaniriza inyama. Murokonyo. Azajya azenguruka finally ansange mu rugo iwe. Nawe aragenda kongera akagaruka. Iki? Kanyobya agenda. Umva azashaka abana bavutse, ashaka abari mu kigero kimwe, ashaka abakecuru, ariko ntazibagirwa Mutoni yashatse. Urumva? Nibe nawe. Ubundi baravuga ngo ibibi birarutana. Njyewe noneho yarohoshye yagiye. Ariko shankorera amafuti nanone. Ibaze ko nasanze ngo kora kwa Nyiramaturege ngo yigisha karate. Ako se yigisha agataha hari ikibazo kirimo. Morokonyo. Inyama y'ishyamba. Ndabona yabwiye yawe kumenya. N'inzovu. Nase murahererekanyije murayajyana. Borohesha. Nawe ngo tuzi wumve. Oya, twara. Nabonye abagabo batoroshye reka nanjye nifashe. Bose murambirye. Kuri umufasha. Umufa ni mwiza ufata mu mavi. Ufata? Uvura amavi. No urangiza urahitwa. Ndahitwa. None wabineze ngo mitwe. Oya. Ariko bifata mu mavi. Yitwa morokonyo inyama y'ishyamba. Nyine morokonyo ni inyama. Isosi bayita gute? Isosi ya morokonyo. Yitwa bana banjye mukwirwe. Ngaho mbana banjye mukwirwe. Niko isosi yitwa. None mutangiye kwerekana nka Ukarisitiya. Barahaze sha. Bose sha. Ariko wari inyama wari iki? Iyi yenyewe kabisa ni impamo ya Mungu. Aya ngo ni inyundo. Kinubi. Ajya. Ni mwene nyundo mwe ni bya nyundo ubundi. Urahaze sha. Zanako. Ndabona abo mwagabagabanye. Ezana kuri kinubi rwose. Kuri kinubi numva ko yisagira neza. Ndayihera yesa sha. Uyu munsi kanyangira ishuri. Mwene murangize? Uyu muntu azi kwakira abashyitsi. Ni imfura. Mwe kinubi. Yego boss. Urakoze boss. Ndabirya. Yose urakoze.